gusa nabaye mpageze Nyabugogo arambwira ati Esther komeza bibaye amambu tubonye message yuko abaganga abatitirere bivurira turi buze ku bitaro bikuru bya Kibuye bari nkunsanga urumva amafoto yose nari yunyazi ako nkavuga nti se gute umuntu arantuburira kereka nambwira ahantu hakuri mu bitaro ku bitaro bikuru urumva afata gahunda rero ndagenda ndamusanga arambwira ati nugera muri gare umpamagare gare ya Kibuye umpamagare muhamagaye arambwira ati komeza ufata akamuturansanga ku bitaro bikuru bya Kibuye avuze ku bitaro avuga ati ndavuga nti se ni gute sina nabitekerezaga ni gute ni gute ku bitaro umuntu se kwa iterambere ry'igihugu umutekano warwo mu Rwanda numvaga nta n'impamvu cyane rwose ndagiye nagihagira kuko nkimanuka mbona pizo n'umuntu nzi utarambeshye utarangize gute ngo nshukisha amafoto ngo avuge ngo sindi we mbona niwe asa gute ubona ari umuntu w'umusirimo cyangwa mu maso yanjye pizo mbibwira abakunzi banjye mu maso yanjye nibwo bwa mbere nari mbonye umuntu mwiza w'umusirimu wambaye neza oya iye kure MTN baramfashije ngo njya kure MTN ngeze kure MTN ati genda ufashwe na Ribu ngeze kuri Ribu nibo bankasoninze barambwiye ba teste urumva bo bahise bamenya naho nageraga hose baramenya este tuza twumvikane wibabara ishime kuko Imana ikukijije uyu munsi ibi bintu bagutwaye birengeye ubuzima bwawe ntabwo ikivu kireba ntuzi uko kingana hari umuntu wakugira nawe akagenda akanagushyiramo ni byinshi duhura nabyo Esther iruhuka ahubwo ibuka nimero waba uzi uyihamagare kohereze tike witahire umuntu yarangije kukwiba bampa ati mpamagara abana mu rugo banyohereza tike urumva byabaye nka saa kumi n'imwe ribitangira kuvuga kubaza muri gare ko hari imodoka itaha i Kigali baramfasha rwose ndabashimira ubuyobozi bwa ya Kibuye ndayishimira rwose niba nabona iki kiganiro ndabashimiye namuhamagaye rwose namuhamagaye ndamubwira nti kabisa ikintu navuze amagambo make yaritabye pizo waramuhamagaye wo kwibye yaritaba yaritabye pizo nimero ye n'ubu ngo ubicamo namuhamagaye yaritabye kuri telefone pizo nimero yo n'ubu yihamagaye ndi buyiguhe naramuhamagaye ndamubwira nti umutima wanjye urakomera pe njya ngira nabi nkagira amahane namubwiye ndagushimiye ko utanyishe ndagushimiye ko utanaze mu kivu ari kuri igicucu nijyana ibintu nzashaka ibindi ninjye wabishatse ninjye wabivunikiye ne wari ubikeneye bijyane Oh yeah, kasi episode niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane ku kibigano bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza n'imbuto ameze neza nkwifurije kwihangana no gukomera twicana mu busitani bwo kuri Saint Paul na hantu heza vraiment hagutse hanini kandi ushobora gukorera ubukwe nyine cyangwa se n'ibindi birori ukumva uratekanye ukumva urishimye umeze neza cyane ifoto yaho ibari nziza cyane nifurije buri muntu wese n'ukuri kuzagira umwaka mushya muhire suza buri muntu wese ukunda kana kuri ikiganiro byacu harabampamagara harabanyandikira harabo ntabasha kuvugana nabo kubera ko abantu baba bampamagara benshi cyane ariko n'ukuri umuntu wampamagaye simwitabe muri uyu mwaka nta rundi rwango ariko nyine ajya komeza gerageze cyangwa se yongera nyandikire hari igihe namba ndi mu kazi ariko kubera message nyine cya telefone z'abantu benshi zose kuzitaba rimwe na rimwe hari igihe biba bigoranye nizere ko rero mumeze neza cyane wibuke gusangiza ibiganiro byacu ndetse no gukora subscribe kugira ngo nyine ukomeze kuba mu muryango mugari w'abakunda ibiganiro bya Max TV uraho pizo nari nkumbuye n'ukuri ndaho ndakomeye ndashima Imana warumbuye cyane ko batimakaje pizo niwo mwanzuro mfashe ndashaka gusoza umwaka n'umuntu w'umutagatifu utimakaza se ugareze ubuje gusubira mu bihe bya kera byo gutimakaza ese kiriyo bavuga gutimakaza babaga bashaka kuvuga iki gutimakaza bavuga ati no mu mukobwa aratimakaza hariya no musore no mu gitsina gabukira atimakaza ntago mbizi ubwo iryo jambo ndyumvishe bwa mbere mu gutimakaza ntabyo narinzi ngewe narinzi kwitonda kubutuje uratuje uritonze ariko gutimakaza nyine ubwo nake wacu umucyane ni wanyu iyo bashaka kuvuga yuko agace na karere nyine bigira ukuntu bigira akenshi bakunda kugira imvugo yabo iyo bashaka kuvuga ko umukobwa yitonda ari nyamwari mwebwe iwanyu mwakoreshaga iri jambo twakoreshaga ngo mwaritonda ushaka kuvuga ko umukobwa ari nyamwari n'umukobwa mwiza n'umukobwa witonda bititaye kuvuga ngo wenda ni igikara cyangwa afite amenyo gusa
kuba ufite ubwitonzi butagatifu niyo waba umeze gutya ariko baravuga uriya mukobwa aritonda n'umukobwa mwiza bagahiniraho kuri umukobwa mwiza niyo waba uri igikara niyo waba urwaye amaga ariko bakubwiye ngo kandi kugiye cyanyamaga yarakibaho pizonda ni ibintu none ubwo nukuvuga ngo bavuga ko ari umukobwa mwiza kubu ubwiza bw'umukobwa ariwo bashaka kuvuga nuko yabaga yitonda yego wigeze urwara hamaga mu bihe byanyu ntabwo nayarwaye pizo bwose sinirariye sinaniyemeye ariko amaga abandi barayarwaraga bakayarwara ku mavi pizo amaraso akava mu ntege amaraso akava ariko rwose naranayarwaye uzi ko njyewe nakubwira nti yaranyishe ariko icyo ndi bukubwire ni kimwe ntabwo narwaye amaga ariko narwaye umwate umwate umwe uranyica pizo najya agenda nkaza nkasigaho amavuta zarara gutya pizo uri umwana mubi utangiranye n'ibirebire umwate uraryana pizo umwate uraryana hahandi ugenda buguru intege ucumbagira ukagira ufite ubumuga bwo gucumbagira ucumbagira we pizo wewe unyibutsa nawokeshaga amavuta y'inka yahoze akuze nka wote uzi uburyo nawotaga narebaga icyuma nkagishyira ku muriro nkafata ya mavuta nkashyiraho nka finini bigafinini cyangwa se nkareba ishyiga rishyushye nkahita nyahomaho nkakandagiraho bikaryama ako karunda kagutuye wumve ko mwaturyana nta bindi dushaka kuvugana dutangiye nabi bwari bwo buryo bwonyine wari bwo kuvura umwate se none wari kuvuza iki baravuga nyine ngo umwate ni indwara ariko ubwo burwayi kwa muganga nkumva hari ntabwo babuvuraga mu by'ukuri rero ko kumwate ukaryana noneho wakora urugendo kandi dore imyate impamvu yatwicaga ntabwo twambaraga inkweto twakoraga urugendo nk'ibirometero 35 ukabikora n'amaguru uruhu umva uruhu utanarutema ngo rutemeke kandi umwate wasaduka rero umwate rero wakurya yewe ugapasuka amaraso akava ukagitinya ukaregera byajyana inzu ukabohotsa ukabohotsa pizo reka ubwire tutagiye nabi ukuntu nashaka gutangira iki kiganiro ntagaruka ngiye gusubira muri mudu zivuze kimwe cyonyine barakurambagizaga se ufite umwate cyangwa batangiye gukurambagiza nkiga primeri nta myate nari nakarwaye kandi sinambaraga inkweto rwose pe hari ko materi nigeze mbona ngo aha ngo rega ngo leta ya mbere ngo ntiyatwambikaga inkweto umuntu ashaka kubizana ashaka ngo ariko ngo yararushye ngo leta ya mbere ngo kubera iki ngo muvuga ngo nti ariko mu by'ukuri ntabwo twambaraga inkweto n'abagenzi banjye mu kigero cyanjye twiganye twarazambaraga bakavuga ngo ya ngo mwirangaza abandi bantu ntabwo twambaraga inkweto n'uwo muntu wabivuze rwose yumve ko ngiye ntavuze mbeshye twambaraga inkweto ntitwisigaga amavuta warayisigaga urubaho rukanga gufata twandikagaho rimwe na rimwe hari n'igihe umuntu yisiga amavuta ngo aranuka mu ishuri bakamusohora amavuta kunuka ndumva icyo kintu ntakiza ariko wandika ku rubaho ntirufate bagafata umwanzuro wo kutayisiga ukagenda uri igiharabuge uri umweru reba umwana w'umukobwa ariko ibyo niko bimeze ikindi shimangira ni uko twize ntawambara inkweto inkweto wazambaraga ugeze muri segonderi naho ubundi mbere twiga primeri ntiwari buzemerewe warazambaraga bakagukubita uko niko kuri nuva umwate wagukubise he wiga he umwate rero umwate niga primeri ntabwo wanyishe ahubwo wanyishe narabaye umu ADPR nkajya njya gusenga urumva twakoraga ibirometero birebire ngenda gusenga mbahitaga ubwo hera mwana we sinzi ukuntu ndi bubivuge ariko ubwo hari ahantu twahererwaga ameza twavaga ahantu iwacu muyikoreye oya ameza se ntuzi ifunguro ryera ifunguro ryera ifunguro ryera bimwe bahabwa ubanza rimwe mu mwaka ntabwo ari mu mwaka rimwe mu kwezi rimwe mu kwezi ndumva aribwo twarihabwaga guhabwa umugati na divayi umubiri wa kirisito rero ibyo bintu urumva ko njyewe twakoraga urwo rugendo rurerure ntabwo utega imodoka ukagenda we ukagenda rero kunanirwa kugenda n'amaguru maze wambaye n'ubukweto ariko twe twaratangiye kwambara inkweto urumva ukagenda wenda wambaye inkweto zidafunze ukumva zirakurindambi oya inkweto zidafunze ntago uzi ibintu bita rugabire rugabire itera imyate na bodaboda itera imyate
buriya hari giye uyambara igihe byate bikaza buri urukweto rwiza impamvu utarwara imyate epizo uhora ni inkweto zifunze ubundi nabantu bashaka kwivura imyate mu cyaro bambara bote bote uyambaye nyine ihora itose mu kirenge imyate gashiraho rero icyo giye cyose wambaye urukweto rufunguye kandi urumva utazihoramo uzambara rimwe ubundi ukaza mu mirimo ukajya guhinguka ku beta n'inkweto n'amagadi ko umurwate rwarapasukaga rero ndakwiyamye nuko bimeze nta n'ibindi ndenza ugakurambagiza imyate ndabirangije ndabisoje igihe cyonyine bakurambagiza gufite umwate cyangwa bakurambagije warakize njyewe narambagijwe urumva ntangiye kwiyitaho cyane ariko urumva ntago hari abantu bari bakirwara imyate ariko nanjye nabaga mbese utikurikiranye umwate ukaza ariko wawukurikirana ukawuvura ugakira noneho rero wakwereka twakoze uburyo bwije warawurwaraga abantu bakakubwira bati rero uyu mwate ujye uwukeba ubukebe ubabaze ugere ku mubiri byagusabaga kimwe cyasadutse ukimareho ukimareho ariko bisabe kwambara inkweto ubundi twakoreshaga sisiteme nyinshi ukivuza produwi washyiragaho produwi ugakira ariko ugaguma ukambara inkweto iyo rero wabaga utazambaye zifunze byarongeraga bikabaduka noneho cyaza kikagusatura ahandi noneho pizo ntabwo twongera kuvuga icyo kiganiro reka turacyafite abakunzi bacu badukeneye dushaka kwifuriza umwaka mushya rero pizo reka icyo kiganiro tube tugihagaritse ubu ikiganiro tujemo njyewe ni icyo gufunga umwaka neza nsabira abafana banjye nizeza abantu kuba mbese ko ngiye kubaho umwimerere umwaka utaha ugiye kubabera umwaka mwiza cyane hagati aho ngaho se noheli yagenze ite noheli rero pizo kuri njyewe yagenze neza kuko mfite ubuzima yego nicyo cyonyine nicyo cyonyine nkubwira ko yagenze neza kubera ubuzima ko ndiho ntari ndwaye ariko mu rundi ruhande ntago nishimye nta nubwo nari meze neza ahangaho ndibuze kwagera amenye impamvu utari wishimye nanjye mpise ngira amaseko y'ikintu cyatuma gutishima mperuka kureba aka episode ko kwa papa savakari kabanje uri kubwira umuhungu wawe ngo niyinjire mu nzu arya umwana ejo rero umuntu yakambajije kandi numvaga ko atari ko kanyuma ahubwo nyuma y'izo episode hari izindi zaje ariko kuki ako ngaka ariko mwibanzeho cyane bamusubije ngo iki uwo muntu wakakubajije namubwiye nubwo se ukabonye nubwo nkabonye ariko wandenze zite unyagitari wakabije nise ngo byagenze bite ngo wumvirizaga ngo buri uriya mwana wamushakagaho iki ntabwo twakomezanije mbese mu buzima busanzwe birashoboka yuko umubyeyi ashobora kubwira umuhungu we akamushakira umwana w'umukobwa akamushyira mu nzu ati genda urebe ukuntu urya umwana mugane wanyu nyine bishobora kubaho ko buriya ntandi uri vugirwa ubusa umugani urawumva buriya mu buzima ushobora kutabikora cyangwa simbikora cyangwa se ukabikora cyangwa nkabikora ubwo rero hari ubwo byashoboka ukabwira umwana uti reka mu testinge menye ngo ni muzima nari ni gutestinge nagira ngo numve ko umwana wanjye azandushye umushakira imiti mbe muvuza mbe mukurikirana papa nzaba niwe ubyita imashini ngo wumve niba imashini yego iri gusya ntabwo mwana yanjye yakubwiye kwisya narabyumviye nyine ndamubwira ntumva wacyana we wibutse se ka kantu ngo agake ngo ariko rero warayumvishe winsubiza mu bintu byinshi rero ntabwo yayumvise uyu muhungu turi agende arebe kuri papa sava nyine epizode hafi ya 300 ari buyiboneho hagati aho ngaho rero nicyo cyatumye utishima gitari rero umeze neza urasa neza wambaye igitenge cyiza twarahuye muri weekend yabanjije noheli turi i Musanze muri ya filime nshya mwari mugiye kumurika wari umeze neza wafunze ikintu hejuru nkavuga nti umutwe mbona mu maso gusa ifoto ntizifite yaje kugenda gutize kugira ngo ifoto nayihurira n'umuntu nshobora gufotorwa ifoto ukabona urakeye ariko ku mutima bimeze nabi nyine se ntuzi ko ndi umumama ujya wambara ibikwembe bibiri urabona ntambaye igikwembe kimwe n'agashati hariya ubu gushya nibwo bari kimwe njye ntabwo mba mbizi ubu ni kimwe nuvuga ngo iyo bari bibiri uba ufite ikindi wifubitse oya ntabwo njya nifubika mba nyimbikeneye wenda byose ariko ukabibona ko mbikeneye rero nshatse kukwereka ko nambaye iki gikwembe n'iyi shati ubwo wambaye kimwe
nishati yayo wakabaye undi muri make ibikwemba bari bibiri nishati yayo nishati yayo wenda ntakifunze mu mutwe naba mfite nukundi nkifite hano ariko wagishize nkana abona se ari cyo naza na wakabaye wagishije kwa kugore w'umunyamuje nyine nka n'umunyamugise ahubwo mu cyaro niwe babihara babyiharaje gikubita hano kurutugu cyangwa kurutugu akakibinda gusa akajya gusenga kabereka yuko yambaye gikwembe n'ishati niki warumbajije nkubajije byagenze Pizzo nahuye n'umuntu w'umutubuzi arampemukira bita mpita mbona ko umuntu wese ndajya mufata mu rugo rwego mbabarire we ntago nzapfa kukwitiranya n'abatubuzi ariko umuntu yaranyibye pe Pizzo aranyiba aranyiba ha handi yantuburi ansigira iki gitenge kimwe nyine niki asiga nta na telefone mfite aje mu rugo se none sura cyamperuka kuri WhatsApp mpere ko kwandikira ka message niwambuze mbere yiri ya filme nsavuganyira gitariro byagenze ndagira ngo mbwire abafana banje bihangane pe ntabwo nabuze kubera izindi mpamvu kubera ko nabiriyo cyangwa biciye ubwo barantuburiye baranyiba ubu nta telefone ya WhatsApp nyigira nuko nyine nako mfite nuwo ntira nkashyira mu SIM card ugahamagara Katarina ka WhatsApp Katarina kanjye ubwo bivuga ka WhatsApp ni gatushe kandi tari yanjye ntira nkahamagara byagenze bite se nyine tuganirizo gato bya byagiye bagusanze mu rugo bagusanze ndabwira abafana banje cyangwa abakunzi banje bambuze nyine kuba turi abastari ni ibindi bindi cyangwa se n'izi social media hari ikintu zidukiramo kumva biragucanze umuntu twamenyaniye kuri WhatsApp ambwira ko nkunda ari umufana wanje anyemera nkurikirana biganiro byose yari wa muntu nzi guhera kwa Pizzo akagera kwa Sabe akagera kwa Chita akagera ahantu hose buri kimwe cyose ikiganiro nakoraga yajyaga kibinkubwira akankurikirana muri Papa Sava akankurikirana muri Sewikoko arambwira ati uri umugore witeje imbere wiyubatse uri umugore wifashije uri umugore w'intangarugero ndagukunda kandi ndakwemera cyo ngiye kugufasha nanjye kubera umutima wanjye wakwikundiye bitewe n'ukuntu wiyubatse ntago nzacece kandi nzajya nkushakira ibiraka ubwo urumva hashiye nk'amezi abiri tuganira gutyo arambwira teste inzozi zanjye zasohoye nuko nkuboneye ikiraka cyo kwamamariza ibitaro njyewe ndi umuganga mukuru w'ibitaro bya Cyangugu bya Cyangugu ngomba rero kuguha ikiraka ndavuga nti muzaba mukoze ndetse ambwira umwe mu bakinnyi ntashaka kuvuga arambwira ati cyangwa ste ntuzabivamo nzabwira uyu nuwe ndamubwira nti wenda kumubwira ntago mbyanze ariko uzaba uzi ko ufite mu mufuka kuko we akorera amafaranga nyine ya ashobora kuguca amafaranga ugere kandi urana dukoje twese ntacyo byaba bitwaye andamubwira rero basi niba mugitangira nkoresha kuko urumva sindi muri rwego rwe wowe washobora kuguca arenza yo nakuca nyikore ariko niwumva biri kuza nawe uzamubwira nta birenze arambwira ati sawa umunsi turawuvugana arambwira ati rero ibitaro bimenyesheje ko ugomba gusinya kontara nabo urumva mva ibyumba pe kubera nyibyo ibyo bintu byose nuko uziko akazi nkagira muri Kigali urumva ibikoresho byose nakoreshaga imyambaro yose nambaraga yari iri ibyumba ngomba kuza nkayisiga mu rugo nkakomeza aho nkakorikira nkasinyana nabo amasezerano nkagaruka buri buke nkakomeza akazi ariko nageze Nyabugogo ndavuga nti ntago ari ngombwa ko ibyo bintu nca ku icumbi reka mbikomezanye ibaga ntago ingoye ndayigaruje ubwo utabisiga ku icumbi ahubura kuba yiwaje mu kazi Kigali nine numvaga biri bunyuze izindi nzira ndi bukerere abantu babyumve neza hari aho ibyumba hari naho uba iyo waje gukina Kigali mu kavukire ni igicumbi ni naho urugo n'abana bari ariko iyo ndi mu kazi muri Seburikoko muri Papa Sava no mu zindi filime nkora mfite ahandi mba by'umwihariko nkodesha nkacumbika nkajya mbayo ndi mu kazi nasoza akazi nkazamuka nkajya mu rugo rwanjye yego hagati aho narebye kuhaca mbona ndi butindi kandi inzira yari ikiri ndende gusa nabaye mpageze Nyabugogo arambwira ati Lester komeza bibaye amambu tubonye message yuko abaganga abatitirere bivurira turi buze ku bitaro bikuru bya Kibuye bari nkusanga urumva amafoto yose nari yunyazi ako nkavuga nti se gutu umuntu arantuburira kereka nambwira ahantu hakuri mu bitaro ku bitaro bikuru urumva afata gahunda rero ndagenda ndamusanga arambwira ati nugera muri gare umpamagare gare ya Kibuye umpamagare muhamagaye arambwira ati komeza ufata akamoto uransanga
ku bitaro bikuru bya Kibuye. Avuze ku bitaro ravuga ati ndavuga nti se ni gute sinanabitekerezaga ni gute ni gute ku bitaro umuntu se kwa iterambere ry'igihugu umutekano warwo mu Rwanda numvaga nta n'impamvu cyane rwose ndagenda nyihagira kuko nkimanuka mbona pizo n'umuntu nzi n'umuntu nzi utarambeshye utarangize gute ngo nshukisha amafoto ngo avuge ngo sindiwe mbonaniwe asa gute ubona ari umuntu w'umusirimo cyangwa byaru mu maso yanjye pizo mbibwira abakunzi banjye mu maso yanjye nibwo bwa mbere nari mbonye umuntu mwiza w'umusirimo wambaye neza oya inka yanjye ndamubona nyine ndavuga nti kabisa ubu ngubu ngiye kurya ifaranga yaraje aransuhuza arambwira teste ntubona se ko ari nge nti ni wowe rwose aransuhuza neza arangije kunsuhuza arambwira teste urananiwe reka mbanze ngushakira agafata umwe rebo waturutse mu gitondo urumva nene navuye nk'igicumbi saa kumi n'imwe agafatero nyimura ko ati ari kufita abafana aha hantu bagukunda nugenda udasuhuje umuryango wanjye urababara hari umuryango ugukunda kandi mfita kangura agafata nyine bibe ngombwa yuko nabavugisha ariko mbere yaho barambwiye ati resteri banze umiyo baga nyijyane ku modoka yanjye urumva we yari umutitirere waje n'imodoka ye ariko se pizo wambabariye umujura se ko akubwira ko afite n'iriya nzu yo kwa rubangura ariye noneho rero we yambwira imodoka kuko no kuza yarampamagaraga ati ngewe ubu ndahagurutse kumva ari mu modoka wiwiwi kumva amahoni wiwiwi noneho numva nyine imodoka iraho aravuga ati ariko nisubira inyuma amaje kwaka uruhusa mu nama bari bumere nabi nari natsi mu ruhusa rw'iminota mirongo itatu ureka nyibitse baga hano urumva yafashe ya baga yuzuye ibintu byose mfite imyenda yose wavanye byumbu yizanye i Kigali uzakoresha imyenda ni byinshi urumva njyewe nk'umuntu wibana sinagenda ntagira n'akaradiyo keza mvuga kampa amakuru kampa umuziki urumva byose rero nakubisemo urumva esiteri ntabwo naba mfite nka peri eshanu z'ibitenge yajyana ntafite inkweto n'imiguru yazo urumva ni byinshi rero ibyo byose amaze kubibika tekereza ukuntu umuntu ari igisambo yafashe n'ikote ne namba ya tesite woya urwego ugezemo abantu bose baragukurikirana aha ngaho utasebera muri Kibuye kuramo iryo kote wambara ujipure nibwo njipuye rero tutwenda ureba nambaye wari wambaye ibingibi ikote warambaye ubuvanyo ryiza cyane arikuramo yaripakira pizo nuko umutima ngo amatwari mu rupfu ntiyumva nabonye ukuntu apakira iryo kote mba narebeyeho ko ari umujura ntiwabishobora ibaga yari yuzuye kandi iryo kote ryapimaga nk'ibiro birenga bitanu ariko aripakira mwajya mvuga ntirijya matiri rirajya mesiteri aripakira arikubitamo mu isakoshi yawe muri ya baga isakoshi ewe yari ibyari mu ibaga isanzwe izi zo guheka isakoshi nari mfite iyi ngiyi rero nta kindi kigendamo hagendamo isakoshi hagendamo iki hagendamo ibyangombwa byanjye irangamuntu n'ibiki urumva utuntu duke nta myenda njyanamo yego icyo cyandengeye kuba narasigaranye irangamuntu yanjye sase rero ubwo twagiye imbere arambwira teste kujya uvuga ku mafoto ngo amafoto yawe ntasa neza telefone ufite ni iyi nyikuramo terwe ati telefone ntigukure nk'umusitari ati ngewe ikintu ushaka ni uko nibamara kuguha avansi uragura telefone kava muri ibyo iyi telefone ntigukwiye ariko mu by'ukuri akimara kunsuhuza sinitaye kuvuga ngo wenda ari byo yakoze ariko ngenda biteganya kuko ubwenge bwanjye bwahise bugenda umuntu kuko aka telefone ukamuhereza ntunamubwire ngo ngera uyibike ntayigusubize arayibika twigiye imbere arambwira ati ufite amayinite kuri telefone ngo ntize ko iyanjye yanzimanye ndayamuha na gatoya nyine kanganaga gutya aba aragafashe ubwo telefone zawe ebyiri zose barazifata umutima wo kumubwira ngo bingaruze sinkumenye turagenda turihuta tugera ahantu turahinjira ariko nkabona ni ahantu mu bikorwa by'amajyambere ahantu mu bihasobanutse arambwira teste macagi ndavuga nti ya famiye yambwiye agiye kuyimbwira ngo izisuhuze agiye no gucaginga muri iyo famiye ye pizo yaragiye iminota icumi irashira cumi n'itanu ariko nkajya nicara nkamera neza abana b'abafana yamanjye batansanga ameze nabi nigize neza naho umujura yarangije kujya no gufata igikapu yabikije ya baga yayibikije he kuri botike ahantu imbere y'ibitaro bya Kibuye iyo ntiyayizanye aho mwagiye nyine yayibikije kandi ntari buyisubize mu modoka ye yambeshyaga mu bitaro batamubona bo yatse uruhuze rero yaragiye nyine ayibitse aho azi nturira akantu uhanagure hano harimo akantu se pizo nuko
abiba ngombwa ko bya bitaro yavugaga nta bisubiyemo ayibikije imbere y'ibitaro byako ariko muri make umuntu wanyibye yarahazi hose urumva kumenya boutique ahantu muri karitsiye noneho ngo biba ngombwa ko ambwira ati reka mbibitse amara arabika turakomeza nyine ahandi noneho nyuma y'iminota 33 nihuse mba ntangiye kugarura ubwenge atari ko wa muntu ndavuga requeste ubundi reka nkubaza uhagaza umariki ariko wibaze nanarushye mbwira umumama wari ku ruhande ucuruza nyuma gatebe nicereka gatabulete ndicara gatima karagaruka ndavuga ariko wa muntu wanjyanye ikwanjyanye amatelefone abiri nanamuhamagara bwatinze namubazaye umutima yese umbwira teste barangije kugutuburira cyo wihote uracyara aho se utegereje kandi ikintu urarya kandi ubwo oya ibyo nubizana pizo turangana nari ishonje inzara noneho ni mutima urambwira ngo reba hahandi akazi ndebye pizo do ibi bintu ntago ari ibihuru narebye ibihuru ndahe ndavuga inyuma se nta mazahari mutima urambwira ro wikata wo ngo nageye ihute ubwo wihuta urengera igikapu cyawe nagezeyo nsanga cyagiye kera igikapu nacyo yakije ibyakurikiyeho ntabyo nzi pizo nameze nk'upfuye nibaza kibuye byari baye nk'isaha ya saa cyenda inzara inyota numva birancanze nihutiye nyine mu buyobozi bwaho nihutira gufungisha simukadi zanjye ngo wenda atazikoresha wahise ujya ku buyobozi ariko nagiye kuri MTN baramfashije ngo njya kuri MTN ngeze kuri MTN ati genda ufashwe na RIB ngeze kuri RIB nibo bankasoninze barambwiye abateste urumva bo bahise bamenya naho nageraga bose baramenya este tuza twumvikane wibabara ishime kuko Imana ikukijije uyu munsi ibi bintu bagutwaye birengeye ubuzima bwawe ntabwo ikivu kireba ntuzi uko kingana hari umuntu wakugira nawe akagenda akanagushyiramo ni byinshi duhura nabyo resitari iruhuka ahubwo ibuka nimero waba uzi uyihamagare kohereze tike witahire umuntu yarangije kukwiba ari RIB baragerageje nyine bajya kuri aho ngaho boutique nabarangiraga baragenda kuko irabe barabemerera bati umuntu yaje atubitse igikapu abayobozi ba RIB ariko mu by'ukuri ntawe tumuzi pe ntawe tumuzi urumva nayo ni abantu beza bavuga batahari uriya muntu yaba afitanye nabo gahunda ariko baramusobanura bumva rwose nta gahunda ahubwo yaje akababitse igikapu akanakijyana hagati ahubwo nyine narihuse bamuhati mpamagara abana mu rugo banyohereza tike urumva byabaye nka saa 11 ribitangira kuvuga kubaza muri gare ko hari imodoka itaha i Kigali baramfasha rwose ndabashimira ubuyobozi bwa ya Kibuye ndayishimira rwose niba nabona iki kiganiro ndabashimiye bahise bamfasha rero mbona imodoka saa 12 nibwo nari mpagurutse Kibuye nageze i Kigali saa 5 z'ijoro ndaza ndahagera icyo nakoze mu gitondo nabyutse nkoresha simu swapu ariko nkoresha na storike kugira ngo menye nimero ye nibura nyibone kuko hari igihe umunsi umwe yampamagaye ati nyohereza amayinite ndi mu nama sinabyitaho ndi mu nama este mfashe ndayomwohereza nimero nibwo nazibonye ariko hagati aho yari yatangiye guhamagara abantu ababwira ati esteri yakoze impanuka wabize arewo kadiya dore ndi umuganga mukuru w'ibitaro bya Kibuye kandi yakoze impanuka rwose ameze nabi kugira tumuhe ubutabazi bw'ibanze nimudufashe muhereze amafaranga ko nibimuranga ntabyo dufite ariko asanga message narangije kuyitanga kurumva mba ku mbuga nyinshi nari nabwiye abantu bose ndababwira nti baranyibye nta kintu bansigiye ntihagire ubabeshya kubaka amafaranga we yari yatangiye kuyaka hagataho nuko byarangiye ntago wamuhamagaye namuhamagaye rwose namuhamagaye namuhamagaye ndamubwira nti kabisa ikintu navuze amagambo make yaritabye pizo waramuhamagaye wo kwibye yaritaba yaritabye pizo nimero ye n'ubu ngo ubicamo namuhamagaye yaritabye kuri telefone pizo nimero yo n'ubu yihamagaye ndi buyiguhe naramuhamagaye ndamubwira nti umutima wanjye urakomera pe njya ngira nabi nkagira amahane namubwiye ndagushimiye kutanyishe ndagushimiye kutanaze mu kivu ari kuri igicucu nijyana ibintu nzashaka ibindi ninjye wabishatse ninjye wabivunikiye nawe wari ubikeneye bijyane ntiyasubije ajya avuga ngo abatubuzi baratukana ntiyasubije nta n'ikindi yambwiye yaracecetse nese ko utatanze izo nimero muri RIB ngo bamukurikirane ntako ntagize ariko n'ubu baba bambwira bati turacyabikurikirana nyuma yaho none yafashe amanimero y'abantu bose hari amwe yari yarangije gukoporora ahamagara undi mwana wo muri famiye wava ahantu Nyagatare aragenda nawe aramwiba neza amurushirizanye urumva ibyo bintu
pizo tutarambiye abafana cyangwa se ikiganiro ngo gitinde uko nguko niko nashaka kukubwira ko uyu mwaka nta usoje neza kubera uwo muntu wampemukiye gusa buriya hari ikintu kikubaho kugira ngo wige usobanukirwe bibi nk'ishuri nta muntu wapfa kumpamagara Pizo none akantu gato hari umuntu wari uyiherutse kumikira akakiza gitubutse pe aramamagara teste ko nshaka kugwikira kandi nitwa amazina ya naya naya ndamubwira none se waba uri umutubuza ati boya uri nande mubwira bona ari ndi kumwe bari bamuzi ndahabaza ngo n'uyu mwikira ati uwo nguwo ni umuproducer ufite amafaranga yarakima yariwe n'isi umutubuzi nagikorana nawe yarambwira ngo site rwagise umutubuzi nkaseka umutubuzi aba umutubuzi anyiba ntamumenye ariko uwampayikira ko bariwe n'ita umutubuzi ikintu umbwira abagenzi banjye bankurikiye ni icyo gucishiriza bakabanza bakitonda kuko hanze hari abajura kandi umuntu wiba ni umunyabwenge ni umuntu uzi ubwenge Pizo yavugaga ikintu cy'igifrance cyongereza n'ibindi ukumva nyine nakaza gafite ntago yakwerekaga ntanubwo yaza mu isura ry'umukarasi cyangwa y'umuntu utifite wishoboye banarageze yo nkatinya nkasubira inyuma n'umuntu agiye kunyiba ariko yaje mu rwego rwiza hahandutana mu utahoshidikanya yuko ibyo yakubwiye ari ubwa mbere bari bagutuburiye n'ubwa mbere Pizo mu buzima n'ubwa mbere nari ntuburiwe naguteganya gusubira kuri rebu ya Kibuye ubwo se gusubiramo ibintu ko yabishakaga akaba yarabibonaga ndajya kuvuna abantu byari ngombwa kubera iyo bamaje kukwiba uba ufite ikintu cyazagarazagara wumva mbese wambaye nk'uwataye umutwe rwose ntiriwe mvuna abantu usama nimero ye barayafite MTN na Tigo na Airtel ye bazamukurikirana nibamufata nyine nicyo baberaho buriya n'abana beza bazi gukurikirana gahunda zose nibamufata nzabimenya nibatanamufata azijyanire buriya umuntu arakwibya akakwigisha ubwenge ariko ashobora no kuba azapfurwa kukwiba Pizo hari byinshi ntavuze yaranye byahandi n'ibiceri byasigaye mu ntoki yabimbwiye ati bimwe ndabimuka sigara gutya zero zero kugeza ntote natike ari abantu bayiguhaye ngo ubone ukuntu ugira Kigali nyine nuko byanyandikiye rero niyo mpamvu ikintu nshaka kukubwira nuko uyu mwaka wandangiriye nabi ihangane stay ihangane hagati aho ariko ubuzima burakomeza nzabaho hari n'umugabo duhuye nawe mukanye yakubwiye ko ubuzima bukomeza nzabaho ariko Pizo reka nkubwire kuko nabonye ari umuntu usobanura kera sinzi abantu bakoresha ijambo ngo ni umupfasoni nahanyumva ndabizi ko iki kiganiro azakibona azigaye yarariye ni ibintu bitazahoraho byaranashize ariko icyo mubwiye ahindure kera hari ukuntu sinigeze nk'uwo ikiganiro ngo hari ukuntu wavuga ngo yapize ikigagiye kigize kirekire urakurikira ndakwemeye nkavuga ntahindure nawe ahindura gato ahindure gahunda yumve ko ashaka ubundi buzima ashaka ukwabaho yego kuko njyewe mu myaka ngezemo sindagera ngo hari abantu bakura ngo bamara gukura bakanavumana ariko hari abazamuvuma hari igihe Imana izamuhana nagabanye ashaka icyo akora yarambabaje aho ari yigaye nubwo igisambo kitigaye nuko bimeze Pizo nuko umwaka nawe urangiye je abafana banjye ndababwira ko nkiriho nkitwa Abeza Leokadi cyangwa Esteri na Nyiragitariro ntabwo bakwishe ntabwo banyishe ndacyariho nta nubwo banciye amaboko ndacyakora ikizima nubwo batambona aho bambonaga bazambona bansabire bansengere Imana nibigenda neza nzasubira mbonane nabo mvugane nabo ariko muri make nuko byangendekeye abambuze abatekereza aho nabamerereye n'urwo rugamba narwanye ubwo ku bantu bazaba baguhamagara bakumva ntabwo uri kubamenya ntibe bazajya bagira ngo nukwirata cyangwa nukwirata nukwirengagiza nuko nateye indi ntambwe ahubwo nuko byangendekeye dore nigira duhinda dore muri yaguye iraguye ariko bihangane ariko bihangane tuganire neza nuko uri gende ngize ngo mvuge ngo Nyiragitariro yaramaze igihe ataganiriza abantu be kuri Max TV mvuge se noheri byagenze gute nireka wenda ze ababwira uko umwaka warangiye nuko nduzatangira hagati aho ngaho
wihangane n'ukuri kandi ukomere. Reka tugane ku musozo. Message ugenera abantu tugana ku musozo. Message ngenera abantu nuko nababwira ngo umwaka mushya muhire kubafana abanye ndabakunze kandi nabo bansabire ngume nihangane ariko icyo mbabwiye ko nuko nkiri wa wundi hari byinshi mbafitiye hari byinshi mbategurira uyu mwaka ndagira ngo mbabwire ko tuzabaho ibintu byiza dufite filime yitwa Urusobe urumva nu bajye bayikurikirana kuri Fine Media urumva kuri Fine Media TV bayikurikirane ni nziza irimo abastari beza irimo abastari bakunda ndetse rwose hari impano nyinshi z'abana twazamuye bazabonamo abana dushaka kugira ngo tuzamure nabo bagere ku rugero rwacu urumva ndakubwira rwose ari bona sheri w'umunyamakuru muri filime urumva tubateguriye ibintu byiza cyane kandi mbifurije umwaka mushya muhire yego Reka tumushimire cyane kwemera kugana natwe akavura karagwe mu kiganiro n'umugisha izuba rya gucanire yero nibirangira imvura ikugwa ahari hari kimana igiye kunkurira ari kimana igiye gukora kandi n'izina rya Yesu Imana mfashe reka tumushimire cyane yo kwemera kuganira natwe of course kasi episode that's my name kabu amena